Hanyuma rero Mugisha yaje kugaruka kuri ibintu byamubayeho mu minsi yashize. Ni ifoto yagarutswe ari kumwe na Coach Gael, ni ifoto yavuzweho byinshi none yazuye imbere y'igitaramo. Gusa kuri uyu munsi n'ubwambere yaravuze kuri Coach Gael. Inshuro ya mbere amuvuzeho mu kiganiro agiranye n'itangazamakuru ubwo yari muri kira muri bya biro byo gufungura hariya ahantu hariya i Musanze. Hanyuma aza kugaruka kuri Coach Gael avuga ko buriya ngo ibi biganiro byabo byamaze imbere imaze iminsi itatu bitegurwa. Byateguye ikinini cyane twabigarutseho hano twabigarutseho nabagira ngo ntago twabigezemo ibindi twavuze ko Jimmy Mwumba yabigezemo hari rukomeye cyane abantu bati wapi nta kibyemeza nanjye nabyemeza urudakurikira daraba yahombye ikindi nyine ikindi yagarutseho nuko mu minsi iri imbere nawe mushobora kubona ari kumwe ngo na Melody inde Mugisha oya ntari gisigaye se nta kindi ntibabonana bahura hehe muri universe oya cyagenaga we bigize bahurira ntago mvuga kiragiye buriya kuva Gael na The Ben bari guhura bagacininga je wumva yuko ubwo Melody ari heje muri VIP abandi ntago bizaba ari nk'uko ariko ari kumurebera heje ntago ari bizaba ari inkuru kuko ifoto y'abantu ifoto bari kumwe iheruka ya kera ifoto bari kumwe ni ya kera hoye muri Rwanda DC yabereye muri Amerika ntibari bari kumwe Washington ya indishite mu kwa kabiri ngamukanze mbavu ni hari mu kwa mbere hari mu kwa kangahe muri Rwanda yabaye imu ahuze umwaka ushize sahubwo ni umwaka washize ibari kumwe nta kibazo bafitanye byo kuvuga ngo nyine bubu ahebwo bwabo nta kibazo bafitanye usibye kinye kwa mwahura muri studio ndirimbo ntikora urebyo nta birenze yawo cyane bisanzwe ubundi abantu bagomba guhura bagabo nashibye yagiye muri studio atageza no uresa ramubura ibyo ni ibisanzwe kandi uvuze kuri kibazo mufiteho urakomeza bira nuresa nta kibazo amufiteho nturese ubumva bira ni ibintu bisanzwe cyane ibyo usibye Melody abantu bo muri generation ya The Ben bose barabonana utureke Melody abahanzi bishitse bose barabonana ahirukana Green Pill yaris hari i Musanze muri karakaba none zo beri yawe ahirukana karyari kuri telefone nuko none sugo kukibuga ngo abantu ni bona kandi bose bari Kigali gino no va ari kuma coach iyo birumvikana kuko hari ibibazo shinye ku mafaranga na bemeje kubikemura bagakomeza kuba bazaba bari kumwe nyine yego muri show biz kwera ntabwo dufite ibintu byinshi cyane nubwo na gito cyane bizaba ari ibintu byatare ari kubona byaka ari ibintu bisanzwe mbere yimo bahisemo kureka kongera gucyocyorana asubira amafoto yasohotse muri weekend ishize twagarutseho cyane twavuze ko byagenze operation mwari kwikiye cyane niba yaragucitse ikurikiye kuri YouTube channel yacu bira hari cyane uzagenda ubikurikira uko bigena bigenda bihari agenda avamo uduce duce hari igihe ukurikira ikiganiro cyose mu buryo bwa live bitagukundira bijye bitakunze rero byasaba ko ukurikira ibiganiro bigenda bijyaho Daniel Rema bafasha kugenda mubona bimwe mu byagiye bifika mu biganiro twakoze umunsi ku munsi byose twakoze cyane uko byagenze naho byaciye gusa kimwe mu byo The Ben yavuze mu muhuro wabo ntago arimo kuganira ku ndirimbo sikosa ko uhe muhoro mu wa coach na The Ben oya ntago ari cyo cyari kigendera gusa nyine ni kimwe mu byasembuye ugu guhura ariko ntago bigeze babiganira kuri indirimbo yego ko cyane ko The Ben na ruhara yifiteho yagiye muri featuring nta gidirimba ari ntagariye nta nubwo cyo cyari kigende cyagende no gukemura amakimbirane y'abashingiye ku mafaranga n'umwuka mu bwa imyaka ibiri ishize bya sikosa ntago ni ibintu bito kuri bo nta nubwo byabarebaga cyane mu gihe bumvikanye ibindi n'urucaba ahubwo The Ben yabonye ko bya bintu nyine bishobora kwangiza n'ikindi kitari indirimbo n'indi proje y'ahazaza cyase n'ibindi bikorwa ati ibintu akugira ngo umuhungu wanjye bigendereyemo nka kade abigendereyemo cyangwa se azagiye n'undi ubigendereyemo cyangwa nange nzabigendereyemo ari proje nkeneye afite yamfashamo yabonye ko bya bintu nyine byamaze gufata urundi rwego rwo kubicisha na element kuba atakura projet de Ben mu buryo bugaragara kandi aramukeneye bigasaba kujya kwihisha cyangwa se gucakeneye bise Tanzania cya element bigasaba ko afata imashini akajya kwirebera mu rugo kwa de Ben urumva ibyo nabyo ubwabyo nyine byakabaye biri kiriya ngo byasabye ko bishura apartment bajya kuyibamo byakabaye kiriya ku buryo yini mu bantu urumva nyine ari un producer uri kuri hit ubwo utamufite ntabwo uri guguna gore umuhanzi nyine ngire ngo urimo gukora ntabwo ibyo byakunda kandi Ben aramukeneye kuko gakeneye kuri indirimbo nyine ikenewe kuri iri soko muri iki gihe n'ahandi azayikura rero uretse kwa Yeremye cyangwa se ahandi undi muproducer umukurikira ninde ni Kizi bakizi bakoze producer ni benshi cyane n'abafanta yamukorera n'abamukorera ariko nyine hari ugezweho so nibyo ngibyo byo gukora mbaza ngo The Ben bigenze bite ni uko nguko nibyo ngibyo n'abavugaho yabikonfirmye twavugiye mahanga so urumva ko radari binyiri bifite byose imibare n'ibimenyetso biranga nubibura uzaba wahombye cyane
Uruda kwicara daraba yahombye ikindi nyine ikindi agarutseho nuko mu bisi rimbe nawe mushaka kubona ari kumwe ngo na Melody nde mugisha oya hari gisigaye se nta kindi bose ntibabonana bahura hehe muri universe oya cyagenaga we bigize bahurira ntabwo mvuga kiragi buriya kuva Gael na DBN bari guhura bagacininga je wumva yuko ubwo Melody ari heje muri VIP abandi ntago bizaba ari nk'uko ariko ari kumurebera heje ntago ari bizaba ari bizaba ari inkuru kuko ifoto yabo bari ifoto bari kumwe iheruka ni ya cyera ifoto bari kumwe ni ya cyera hoye muri Rwanda DC yabereye muri America ntibari bari kumwe Washington ya indishye mu kwa kabiri ngamukanze mbavu hari mu kwa mbere hari mu kwa kangara muri Rwanda yabaye ni mu ahuze umwaka ushize sahubwo ni umwaka washize ibari kumwe nta kibazo bafitanye byo kuvuga ngo nyine bubu ahebwo abo nta kibazo bafitanye usipikinye kwa mwahura muri studio ndirimbo ntikora urebyo nta birenze yo cyane bisanzwe ubundi abantu bagomba guhura bagabo yagiye muri studio atageza no resa ramubura ibyo ni bisanzwe kandi uvuze ko nta kibazo mufite ubura komeza mvura no resa nta kibazo amufiteho ntuno se umva bira ni ibintu bisanzwe cyane ibyo usibye melody abantu bo muri generation ya DBN bose barabonana utureke melody abahanzi bishutse bose barabonana ahirukana green pill yaris hari musanze muri karaka none zo beriya wahirukana karyari kuri telefone nuko none subwo kukibuga ngo abantu ni wabona kandi bose bari ikigari gize no va ariko nka coach iyo birumvikana kuko ari nyibazo shinye ku mafaranga na bemeje kubikemura bagakabaka bagakomeza kuba bazaba bari kumwe nyine yego muri show biz kwera ntabwo dufite ibintu byinshi cyane nubwo nari nto cyane bizaba ari ibintu byatari ari bundi byakaba ari ibintu bisanzwe mbere yimo bahisemo kureka kongera gucyocyorana Aso na mafoto yasohotse muri weekend ishize twagarutse cyane twavuze ko byagenze operation mwari kwikiye cyane niba yaragucitse ikurike kuri YouTube channel yacu bira hari cyane uzagenda ubikurikira uko bigena bigenda bihari agenda avamo uduce duce hari igihe usho kurikira ikigano cyose mu buryo bwa live bitagukundira bije bitakunze rero byasaba ko kurikira ibigano bigenda bijyaho Daniel Rema bafasha kugenda mubona bimwe mu byagiye bifika mu bigano twakoze umunsi ku munsi byasaba twakoze cyane uko byagenze naho byaciye gusa kimwe mu byo The Ben yavuze mu muhuro wabo ntago arimo kuganira ku ndirimbo sikosa ko uhe muhoro mu wa coach na The Ben oya ntago ari cyo cyari kigendera gusa nyine ni kimwe mu byasembuye ugu guhura ariko ntago bigize babiganira kuri indirimbo yego ko cyane ko debe na ruhara yifiteho yagiye muri featuring na gidirimba ari ntagariye nta nubwo cyo cyari kigende cyagende no gukemura amakimbirane yaba ashingiye ku mafaranga n'umwuka mu bwa imyaka ibiri ishize bya sikosa ntaka ni ibintu bito kuri bo nta nubwo byabari baga cyane mu gihe bwo mwumvikanye ibindi n'urucaba ahubwo debe yabonye ko bya bintu nyine bishura kwangiza n'ikindi kitari indirimbo gusa n'indi proje yahazaza cyase n'ibindi bikorwa bindi ati ibintu akugira ngo umuhungu wanje bigendereye nka kade abigendereye mu cyangwa se azagire n'undi ubigendereye cyangwa nange nzabigendereye mari proje nyineye afite yamfashamo yabonye ko byayo nyine byamaze gufata urundi rwego rwa gatatu kubicisha na element kuba atakurira projet de Ben mu buryo bugaragara kandi ramukene bigasaba kujya kwihisha cyangwa se gucakene bise Tanzania cyangwa element bigasaba ko afata imashini akajya kwirebera mu rugo kwa de Ben urumva ibyo nabyo bwabyo nyine byakabaye ibiri kiriya ngo byasabye ko bishyura apartment bajya kuyibamo byakabaye kiriya ku buryo uyu ni mubano urumva nyine ari un producer uri kuri hit ubwo utamufite ntabwo uri gugu ntabwo uri umuhanzi nyine ngire ngo urimo gukora ntabwo ibyo byakunda kind Ben aramukeneye kuko gakeneye kuri indirimbo nyine ikenewe kuri iri soko muri iki gihe n'ahandi azayikura rero uretse kwa Yeremye cyangwa se ahandi undi mu producer umukurikira ninde ni Kizi bakizi bakoze producer ni benshi cyane n'abafanta yamukorera n'abafanta yamukorera ariko nyine harugezweho so ndibyo ngibyo gukora mu mbaza ngo debeli bigenze bite nuko ngo kuri ibyo ngibyo ni bavugaho yabikonfirmye twavugiye mahanga so urumva ko radari binyiri bifite byose imibare n'ibinyetso biranga nubibura uzaba wahombye cyane hanyuma nta kibyemeza none urajya nabyemeza urumva udakurikira radari aba yahombye ikindi nyine ikindi agarutseho nuko mu bisi rimbe nawe mushaka kubona ari kumwe ngo na Melody nde mugisha oya hari gisigaye se nta kindi bose ntibabonana bahura hehe muri universe oya cyagenaga we bigize bahurira ntabwo mvuga kiragi buriya kuva Gael na DBN bari guhura bagacininga je wumva yuko ubwo Melody ari heje muri VIP abandi ntago bizaba ari nk'uko ariko ari kumurebera heje ntago ari bizaba ari bizaba ari inkuru kuko ifoto yabo bari ifoto bari kumwe iheruka ni ya cyera ifoto bari kumwe ni ya cyera hoye muri Rwanda DC yabereye muri America ntibari bari kumwe Washington ya indishye mu kwa kabiri
ngamukanje mbavu hari mu kwa mbere hari mu kwa kangahe muri Rwanda yabaye nimo aho zimwe akushize sahubwo n'umwaka washize ibari kumwe nta kibazo bafitanye byo kuvuga ngo nyine bwo ahebwo bwo nta kibazo bafitanye usipikinye kwa mwahura mu